Ndibuka ifoto wigeze gushushanya yatumye utangira gukorana na Rocky. Bacye nifuzaga Rocky njyankunda kumva filime zisobanuye bo nkumva ndabikunze kandi biranandura nk'umwartiste so rero nagenyeje gukoresha imana yanjye nkuko iyo mfanye umuntu mbikoresha nkoresheje ibishushanyo. Aha ngaha turi Rocky arimo arakira impano ya Baby Shower yiwe. Iyi ni kado ya Baby Shower bahaye umuvandimwe Baby Shower badusanze muri Bride Shower ya Giti. Baby Shower y'umuvandimwe bamuguye gitumo ararize ayakiriye bimugoye. Rwema akoze akazi isura irimo makoro stile iriyo bayita stilize ntabwo nakoze realism stile ku isura yanjye ibyo ni ibiki gusa nyine wakoze mana ufite tarato urahumura uzi ko yari ingemo. Thank you bakwita nde njyewe nitwa Rwema Samu. Rwema wakoze mwanaki Rocky mwabukoranaga mu buhe buryo yaragiye kugufasha ku ndirimbo imwe ebyiri cyangwa ari contract mufitanye yenda tuvuge y'imyaka y'imikoranire hagati yawe nawe ariko kubera ko mwadusiganye tukaganira umwanya munini nsanga umusore buriya uko mwabonye azi gushushanya ari umuhanga mu gushushanya ni nako ari umuraperi mwiza cyane ni umuraperi w'umuhanga cyangwa winyuza mana ndagukunda ibyiza n'ibyo mba nkwifuriza kera twacaga inkoni mwe mugacimyeyo tukamenya kuvoma mukamenya mwe mumaze kugenda uriya musore twaganiriye byinshi twaganiriye byinshi ndanishima ni nacyo kintu cyiza cyambayeho mu buzima. Afite impano yo kuririmba ndavuga ati basirika ugafite impano yo kuririmba mukorere audio ebyiri na video ebyiri. Nakundaga inkinamico nigurira radiyo urukunda Rocky na Giti shaka televiziyo turi gukora yanyemereye audio ebyiri na video ebyiri ubwo ibindi nyine mbona promosiyo gusa ibindi nyine mu byitega abanyarwanda kigozi bavuga izawe zari zuzuye papa ni iziki gihe amarange niyo wambaye gukorana n'umuhungu nubwo nari namenye umuntu bazanye ya natunguye no kubona aho ugazanye n'uyu musaza. Rocky ntacyo zifitanye ahubwo nuko nawe just yarambuze kuko reka nkubwire bro kuvuga ngo nta navuga ko ari petit frère wawe cyangwa wawe muri kiriya gihe kuko ndibuka n'igihe twashyiriye Rocky ifoto yarahicaye ho narakana nyine kakamese ko papa cyahangwe harabimenye byaje kuba mbo nagarutse mu gihugu nyine mbona byaraciyemo ariko burya ntabwo wagirisha ari murumuna wawe ya ntabwo wagirisha ari murumuna wawe kuko papa cyangwa byarananshimishije cyane kuba yagereza igihe agatwika andi noneho ntabwo namuvuga ngo yanyireho nubwo hari ubwo amagara akangisha inama kambwira ati aka kantu karakora ahubwo ati aka kantu karakora ariko kosoramo aka ngaka ubundi mbere cyaje muri gukorana papa cyangwa mwajyaga muganira byaremeje bite twaraganiraga ari kubona ko kakiri akana kari aho ngaho ariko byibuze akamaze kubyimba urambwiye wasize akiri umwana wasize akiri umuntu mutoya ni nk'izindi ndirimbo muzayasohoye wenda zajya nzi ukabona ni byiza cyangwa se ukajya ku buryo nabwo yicaye ukayitekereza ino ndirimbo y'imbeba kabisa nanjye hari na interview nabonye niba ari inde wari wamukoresheje ari kuvuga ati bano basitari abatwite abakuru bacu bigeze kumwiryaho none nawe bimaze gucamo arabwira n'ubundi muri imbere bato sitire kiri umujangweri namubwira nti nakomereze ku byiza agezeho ariko akosoremo akandi kantu ko kubakira izina ku bantu tu gute like wenda nko kuba wadisinga nka Bruce Melody Grand Frere like nashake kundi kuntu yakongera akanyegera nongere muremere wongere muremere hari nk'uturirikisi twanjye afitemo utuhe ani banga muteza abantu ntabwo namuteza wabaye imbeba cyangwa aho bantu namuteza imbeba nabamuteje imbeba kandi yari inyungu simuteza imbeba ubona ahagaze neza cyangwa ikibazo kiracyahari biraho birasamye ahagaze neza ariko nanone birasamye akwiriye guhagarara harabura iki nyine harabura iki kuko ntabwo ari uwa mbere ubaye umuntu wa gatatu ubikubwira dukoze interview arimo kubivuga bo harabura kumva ko kwiriye kuba we ku giti cye adakeneye ubufasha ngo ubufasha gute adakeneye like ko hari umuntu yishingiye yes nanyu
zo ku kije birwanye zirekomeza neza cyane aho gihuriye mu cyugezo by'atanukanye majyepfo amajyaruguru iburasirazuba zongera zikomeza neza cyane nkuko mubizi tugenda tugeze ibiganiro bishinzwe bitandukanye kenshi tugenda twibanda ku bastar abantu babuze bose tugenda bisangana kenshi kuri kije birwanda niyo munsi rero ntabwo turi Kigali abantu twagiye ari umuntu umaze iminsi muramuzi twagiye dukorana byishyane ibyo bitandukanye so areshije twaramubuze umunsi byange ngombwa ko tujya kumureba kugira ngo tugire ibyo tuganira tumusanze iwe amaze no gushaka cyangwa meze bitu nsawa rya cyangwa ni fotokopi y'ibyawe uri kurya ibikimana kubera iki se nawe urabizi nta gitangaza imeni warabyishye byatahari shuba se biragaragara ya biragaragara asanga ari umutima mwiza cyangwa ari uko byaje gucamo bera bintu hano kubeshya ngo ni umutima mwiza harya ubu wariye umuntu wariye n'ubyibuha hari n'abantu barya ariko ukabona batabyibuha tu abafite umutima mubi abafite umutima mubi abafite umwiza rero abafite umutima mwiza barabyibuha mbese uko byaje gucamo ariko byaje no gucamo ndabona umaze gushushanya harimo ifoto yawe bera hepfo ariko umenya ariya kera ya na amateka man na amateka tu ahoza hafi naho ibi byo gushushanya like nko kwiyibutsa cyangwa se ko nyine kugira ngo tu still ngume muri ya mood kuko akazi kageze kukambana kenshi hari ujye utakigaragara ni niyo style washatse sinzi impamvu rwose nagaru kuvuga ngo ntabwo nkigaragara kuko utakigaragaza wenda da ya yego nibyo ariko naje gusanga abantu like abantu iyo ubiyeretse cyane hari igihe bagukuraho ubumenyi so I'm sorry ku bafana banjye kuri Instagram kuba babona wenda urabona hari abantu bavuga ngo kuki utagitwika kuri Instagram yanjye naratwikaga mu kandi kanya nkabona abandi batwitse mu mwimerere wanjye so rero navuze aho kugira ngo mpostinge nka tableau yanjye ahita agenda akore fotokopi kubera ko akwamamara bitavuga ati rero njyewe burya reka mbe muri byanjye kuko mfite ibyo nkora nka exporting hanze cyangwa se n'abandi bantu nyine bavuga bati ntabwo nshaka ko akazi nkore ugapostinga rero na mbere hari ukuntu nakoraga wenda nk'amaportrait y'ibyamamare nashyira kuri Instagram yanjye niba ubyibuka urabona ba Loki ba Yanga bande kuri Instagram page yanjye ushobora kubibonaho ariko hari n'ibindi byamamare nkaba hari na gahunga rero ngo ati okay it's okay you have to be paid ariko I don't want this hari n'abandi ntavuga benshi cyane abamisi runaka murabizi kwanza nibyo byiza se ku ruhande rwawe ntabwo navuga ko aribyo byiza ariko mu buryo bwa sekirite y'umuntu ashobora kukubwira ati simbishaka kubera ko nyine sinkunda kugaragaza ko ari wowe cyangwa sinshaka kwerekana ko wanshushanyije sinshaka kwerekana ko nakubereye umukiriya ariko biterwa na private n'ibyo y'umuntu yego ariko kuri njye nta kintu bintwaye ndetse nuko umeze neza amafaranga ko yaje kuboneka amafaranga yaje kuboneka biba bigaragara ntabwo ari nkake ni nk'ayo mafoto uzi washyize hanze ukabona ari nk'umuntu wakoze kopi barahari kandi urabizi nawe ushize nigeze kubikubwiraho cyagiye tukiri Karongi nigeze kubwira ati hari igihe ukora sitire yawe bwite hari indi sitire nazanye ariko uyereka abanyarwanda anyway nanjye ndiwe ariko dukunda nyine guhita dushishura akantu keza niyo mpamvu nyine sorry ku bafana banjye bari kubona nyine ntari gusohora ibintu runaka ariko ntabwo bivuze ko ntari kubikora cyane cyane ko nagiye no mu zindi business so birangora cyane kuba nafata umwanya wo kubihuza byose ariko buri wese arabizi hari amafaranga ariho umuntu akurikira so unonse muri ino minsi urimo kubona ibiraka cyangwa ibyo bayi biretse kuko niba utakibibona hari igihe ushobora gusanga n'ibiraka byarahagaze kuko ubikigaragara cyo nta n'umuntu nsanze urimo gushushanya ntabwo nkikeneye ibiraka cyane like nk'uko wenda nkuko mbere nari imeze kuko nshobora kuvuga ati ndabikeneye byinshi anyway waza twavugana nkaba namukorera si ukuvuga ngo wowe nasigaye mpinda ariko ntabwo nkiri umuntu birakinga cyane ntabwo nkiri kubishaka cyane kuko bishobora kumara byinshi bigatuma na business zanjye zipfa rero niyo mpamvu nshobora kunyuzamo kugira ngo nikorere utuntu nk'utwo ngutwo turi aho kandi mfite n'abandi bantu dufitanye amakontrakiti yo mpereza amaproje akazi kawe uyu munsi n'iyo minsi karimo gukorerwa imbere mu gihugu hanze mu gihugu nagiye hanze y'igihugu mbona umutekano aba ntabwo ari mwiza nk'uwo mu gihugu biba ngombwa ko ngaruka niyo mpamvu nari narabuze guhera nko mu kwa
na covid yansanze hanze ariko mu gihugu ntashatse kuvuga apana hano hafi ubwo ni Uganda oya ntago ari Uganda ni Burundi oya si ni Burundi si no muri Afrika eh de yanze kure yego hakurya y'amazi urabona turimo kwangamira impano yawe niba abantu bari barakunze uburyo fotora abantu bose bahura bashaka kureba ibyo wakoze ntago ndi kuyibangamira ahubwo byateye imbere mu bundi buryo butagaragarira abantu kuko tuvuge wenda afite nk'ama company yo hanze bo ba nigeze kuba nigeze like hari umuntu ugiye guhura cyagiye nyine untwikira hari umuntu twahuye w'umunyakenya arambwira mfite abantu hanze bashobora kuzajya bagura amatable yawe kandi birasaba ko wowe wirinda kuba popularity mu bintu runaka rero arambwira ati reka dukore business so rero niba ari business bizanga gutya ngiye ndakora tableau nkwe mu mutwe nkayishushanya namara kwisoza nkabyohereza hanze bo bakanishyura urumva rero nago wafata ikintu umuntu yaguze ujye kugipostinga kuko aba ari umwemerere wiwe bitewe na content abashaka okay. So rero niyo mpamvu so umuziki wo bihagaze bito umuziki wo wabaye usiza katoma Bo nabwira abafana banjye I'm sorry gusa 2021 bafite ama supplies menshi kuko mu gihe gitoya maze wenda ntari kubahereza indirimbo nashaka kugira ngo nzinononsore neza kuko niba ari nk'umuntu wakunze wenda indirimbo yanjye mwana gito yumvishe ko story irimo ni story umuntu atakwandika nuna nka kwakunda abandi bahanzi bajya muri studio bagata bavuga ati reka ndisinge umuntu cyangwa se mvuge ku bakobwa mvuge ku biki n'ibiki nje mbacaka nyine nandika indirimbo amusari kwa wenda navuga ko mfana diplomat ariko diplomat nabyo ajya muri studio ngo yandikireho ya nimusaba gutekereza aba yateguye so rero nanjye ndimo ndabategura ibintu byinshi kandi byiza mu buryo bw'umuziki kandi ikindi bro nasanze umuziki wo muri iki gihugu usaba kata nyinshi amafaranga menshi so byansabye kugira ngo mbanze nyarundire hamwe ninjye gutwika mu ikire rimwe uzazira igihe nuzo ugasanga abantu barakwibagiwe Nago imano ijya izima ngiye kubganya nibwo nizera kuko ndumva n'umwarimu wanjye w'umufilosofi yigeze kunyisha arambwiye ati wowe nubwo okay reba urugero wenda nka gisupusupu yego ushobora kumwita ko yazimye ariko ntabwo imana yiwe yazimye so anytime umuntu wese uzi ibyiza ubu se nka diplomate ushobora kuvuga ati ndamufana abantu bakavuga ati yarazimye ariko iyo asohoye indirimbo still n'ubundi umuntu yumva ubwenge burimo rero njyewe yego njyewe kubera ko mfite akazi kenshi ntago ari ngombwa kugira ngo njye gutwika natwitse mu gihe natwitse mu bintu benda bitarimo ubwenge bwinshi cyane so naravuze ati rero aho nzazira bazayibona ok ndibuka ifoto wigeze gushushanya yatumye utangira gukorana na Rock Rock mwabukoranaga mu buhe buryo yaragiye kugufasha ku ndirimbo imwe ebyiri cyangwa ari contract mufitanye yenda tuvuge y'imyaka y'imikoranire hagati yawe nawe Rocky nta cyo dufitanye ahubwo nuko nawe just yarambuze kuko reka nkubwire bro kuvuga ngo ntabwo wenda kuba umukoresha w'umuntu yashaka gutera imbere ngo umubuze yego so rero naramubwiye contract dufitanye it's okay we work together ine tuzakomeza ariko nago namubeshyera pe ahubwo yarambuze niko nabyo yarakubuze contract mwari mufitanye remeze te contract we dufitanye ari contract yo kumfasha okay sina contract kwa mutela we yanyemereye ya bundi umuntu akora n'umuntu contract kuko hari ikintu wenda bamuteganyamo rero nta kintu neganyagamo ahubwo we yari yanyemereye ubufasha bitewe n'Imana yari yambonyemo ya music ariko ambonamo impano ebyiri ambonamo impano ya art ambonamo n'Imana ya music ariko nani ikindi kintu nanone ntamurenganyiriza n'umuntu ugira akazi kenshi yego sibyo kuba wafata nawe akeneye kuba nawe akeneye business nawe akeneye abandi benshi bamukeneye so rero nago namurenganya ahubwo ni njyewe navuga ko ikiza yankoreye wenda nagize nk'amahirwe mu n'abandi bantu bangurira za product nanjye nzijyamo cyane kuko urumva buri kintu cyese umuntu ahitamo ni ikintu cyamuteza imbere so rero ibintu birimo amafaranga nibyo wajyamo cyane yego aka kanya ibyo yakwemereye byararangiye mugiye kongera gukorana na wakishyura ibyo yanyemereye nago byarangiye yari yakwemereye ibintu bwa na gute yanyemereye kumfasha mu muziki ntago tuvuge ngo ni indirimbo eshatu ebyiri imwe eshanu bo yari yanyemereye indirimbo ebyiri ariko indirimbo ya kabiri igihe cyo kuyisohora cyahise gihuriramo na korona Okay. Kuko yari indirimbo igomba gutanga message n'ubu kuri YouTube channel yanjye iriho ariko nasohoye audio kuko nabuze umwanya wo gukora video ariko nagara amafaranga yabuze agatongo cyangwa kumvikane bwo nagara amafaranga yabuze
ahubwo indirimbo twagombaga kuyikora irimo abantu benshi kandi urumva corona kuntu yaje ibuza guhuza abantu benshi so rero bituma mpagarika video shooting kandi we yagombaga kuyitwikira nyine arimo abantu benshi tu so rero aho corona yaje gusa naho bigabanyise kugira ngo izindi ndirimbo zimere uko nguko ngena naragiye muri make corona nirangira Oya nagafunga kwa nini ndangira nubwo wenda harukuntu basigaye boroshye ibintu bagapima abantu bakahura nkuko musengera bikorwa ariko igihe byakunde yige nago nandi mu gihugu nago rahaye mu gihugu Okay ukigenda rero sinzi iyo nkuru ni waremye cyangwa yizi hari umwana yinanavuga ko ari petit frère wawe cyangwa wawe muri kera gihe kuko ndibuka n'igihe twashyirira ifoto yarahicaye none rakana nyine kakamese ko papa cyahangwe harabimenye byaje kuba Mbo nagarutse mu gihugu nyine mbona byaraciye ariko burya nagwagirisha ari muri umuna wawe yego ya nagwagirisha ari muri umuna wawe kuko papa cyangwa byarananshimishije byarananshimishije cyane kuba yagerize igihe agatwika andeno neho nago namuvuga ngo yanyireho nubwo harubwo amagara kangisha inama kambwira ataka kantu karakora ahubwo ataka kantu karakora ariko kusora makangaka ubundi mbere cyaje muri gukorana papa cyangwa mwajyaga muganira byabimeje bite twaraganiraga ariko ubona ko kakiri akana kari aho ngaho ariko ubyibuze akamaze kubyimba urambwiye waseze akiri umwana waseze akiri umuntu muto ni nk'izindi ndirimbo muzasohoye wenda zajya nzu ukabona ni byiza cyangwa se ku buryo nawe yitewe ukayitekereza ino ndirimbo y'ibimbe batabisa nanjye hari na interview nabonye niba ari inde wari wamukoresheje ari kuvuga ati bano basitari abatwite abakuru bacu bigeze kumwiryaho no nawe bimaze gucamara babwire n'undi murimbe batu style nange reka mbiryeho rero iyo ndirimbo yitwa ngo winteze imbe bana mu matwi yange ishobora kujyamo nk'inshuro nk'icumi ku munsi cyangwa biterwa n'umwanya ashobora kubona hari nubwo mbura umwanya wo kumva indirimbo so ubutumwa mugenera nk'umupeto ukizamuka mbo ntabwo namwita umupeto ukizamuka n'umpumanzi ukizamuka wanjye nasize wenda mbona kiri umujangweri namubwira nti nakomereze ku byiza agezeho ariko akosoremo kandi kantu ko kubakira izina ku bantu tu gute like wenda nko kuba wadisinga nka Bruce Melody Grand Frere like nashake kundi kuntu yakongera akanyegera nongere muremere wongere muremere harimo turi lyrics twanjye afitemo utuhe nibanga muteza abantu ntabwo namuteza nawe wabaye imbeba cyangwa aho bantu namuteje imbeba nabamuteje imbeba kandi yarenye ngo simuteze imbeba ubona ahagaze neza cyangwa ikibazo kiracyahari biraho birasamye ahagaze neza ariko nanone birasamye akwiriye guhagarara harabura iki kuko ntago ari uwa mbere ubaye umuntu wa gatatu ubikubwira dukoze interview arimo kubivuga bo harabura kumva ko kwiriye kuba we ku giti cye adakeneye ubufasha ngo ubufasha gute adakeneye like ko hari umuntu yishingikiriza ijana ku ijana ko ari we umuhagariye mu buryo uwo muntu adahari atabaho yahita agwa hasi imyandikire ye ko yo nta kibazo imyandikire nakubwiye ngo azanshake nongere mu karage lyrics byari byaranze mbere none bisigaye bicamo byari bisigaye bicamo Okay. Ibaza uramutse usanze ari njye wanditse izi ngoma ziri kumukorera ari ebyiri ntabwo byabaho nahita ngenda oya reka tubyihorere so hari n'undi mugabo bazamukanye wundi ku ruhande ariko ubundi uzi ko ziriya ndimi ari njye wazanditse nibanga nk'ibi twara ya nakubwiye ati murumuna wanjye yamaze kubona byanze gucamo aravuga ati se Grand Frere icyo gihe nari nkiri hanze ati kubona ndi kubakaraga imizigo iyo mizigo nuvana nibuka n'amazina yazo ndamubwira ati ariko se washatse ukundi kuntu wavuga kuri ibi byamamare byakwiriye kuko yarambwiye ati Imana Grand Frere ati none se ati ko ndi gukora imizigo byanze Bulldog dufitanye featuring yagarukiye hano hakurya Rwamagana dufite iki n'iki biranga ndamubwira ati rero petit frere icyo gihe nari nkiri hanze nakubwiye ko ntashaka kukubwira amazina yawe andi none mpita ndamubwira ati noneho ngiye reka nze mukarage lyrics ugendeye no muri beat zanjye mpita muhamagara ndi producer w'igisenyi uwo twakoranye kera si ngombwa kwendana namuvuga ariko ubundi yitwa Young P kandi njye wibuke ko nize he ku Nyundo ku bantu ashaka kumenya ukuri ubwo nyine muraza kubyumva ntatuzi Young P ntabwo nyine mu muzi cyane ko niwe wayikoze burya irya ngoma ngenda munsi nanse ko harimo
Elementi se ntabwo byibuka cyaje nsanga karonje ko wasanze turi kumwe. Ariko rero none nsanga umuntu watumye bwa mbere menye element buriye. Wowe na Mico the best. Ariko urabizi ko element ari karonje. Kandi cyaje wasanze karonje. Sino mu pampe wanje. Umugwamagarere. Anyway, urumva ukuntu byagenze byabaye ngombwa ko amamagara icyo gihe nari mfite nimero hanze nyine turavugana kuri WhatsApp arandirira arambwira ati abakaritasi n'iki n'iki ati kofi yanjye kwinshi zo Grand Frais arambwira ati Petit Frais nonge bereka nze nkuhuze n'umuproducer wabigukorera fresh ahita mpita mwohereza utudorari dukeya ava Gisenyi arazamuka i Kigali Young P urumva ahita arakamukorera elementi we namuhuje nawe kugira ngo akore iriya nshyashya ngaho ninde wayikoze ngaho ni nwonyine ngo gira yitwa Young P. Ni Young P na element. Element yamukoreye yitwa okay imbere. Kandi gore nawe urabizi ko twiganye ku nyuma. Ese ntubizi ko nawe urabizi? Arengize. Ngo ya ntabwo nabyo. Ese muzungiramo Igore, gira Igore ati Igore, tabara Petit Frère, amafaranga turi kwangiza ni menshi. Ndaragenda aramutabara bakora nakantu none nuko byatangiye guca. Ya byatangiye guca. Ibyo mpamvu rero nuko njyewe ndakubwiye ati warakoze kumfasha kuko nahise mbona isoko nyine hanze byo gushushanya kandi noneho mpita avuga ati umuziki taramfite ntago biri ngombwa ko nayibonera umwanya ndavuga ati kanyuze muri murumuna wanjye papa cyangwe mwandikira utuntu tw'utuririksi agenda agere gute atwike afashe igihugu mu izina ryanjye. Ok hari indi ndirimbo ukuri kose ugushyize hanze ni ya titre ati namva ibyo umuvuza ahita yiyahura nawe arahita yiyahura ariko utamunteza ubwo wasanga ugiye kubishyira ku Manzi muraziranye Manzi again yego turaziranye byagenze gute hagati yawe nawe wagira ngo se nawe muteze imbeho oya ndagira ngo tubwizanye ukuri kuko ibyo ni ikibazo kimaze iminsi ngenda kiza kimeze gute iki cy'indirimbo iri hagati yawe na Manzi habayemo kwibwana kibazo rero abanyarwanda urababwira ntabwo babyumva hari igihe umubwira ibi kagira ngo nyine urimo kwikinuta kajya kagira ngo ubundi kuri kwinshi kuraryana yego sibyo wenda hari n'abandi bumvishe nk'ibyo amaze kuvuga bakagira ngo ni blag rero wenda hari na proofs nshobora kwerekana ariko icyo cyane nambabaje nubwo wenda ntabimubwiye ariko Manzi again ntabwo navuga ntabwo namwita umujura ntabwo nagira gute ariko rega buriya akeza karigura twakoranye indirimbo hari uko nari nayise agiye kwisora yisora yitwa anything shocked mbere wari wayise ngo iki nari narafata izina bwite ariko nari ngiye kuvuga ati anything pakira baby like consoma nari nabyise ibintu byinshi ariko mita nakubwiye nti nahise njya muri business ngiye muri business abantu bayumvishe bavuga bataka akantu gashobora gukora umuti ahita agenda ajya hehe kwa Traxlayer akuramo amajwi yanjye atayisohora indirimbo yitwa anything ubu ngiye tuvugana nshobora kuyigukinira cyangwa mwari mwapfuye iki ibyo byose mu oya nta kintu twapfuye ahubwo ngiye twapfuye ko umwanya wanjye ari muto urumva atari wamwicaye gahunda ye bo ntabwo ndamwicaye gahunda ariko burya ikintu cyiza ni byiza ko wagitegereza tu kuko nanone ushobora kuvuga ati nashaka kubyara ugahita uvuga ati ariko amazi icyenda burasi menshi ugahita uvuga ati reka mu kwezi kumwe bitewe n'ibyariro byose bintu birashoboka buri kintu cyiza akenshi agitegereza ko ngiye nshobora gukora indi muri studio nkayimarana umwaka nkiri kuvuga ati ndiya jambo navuze narindi bikomeje nasanga bitari bikwiriye nkasubira nkavuga ati iri akagakuremo ukirema akangaka kuvuga ngo ubwenge burahenda ndee noneho icyo yakoze we yashefata nk'uruhinja niba yarakuyemo inda simbiza ariko uko biri kose ni nko gukuramo inda ni nko gukuramo inda gusa hari indirimbo itarangiye ni nko gukuramo inda icyo jya hanze ngiye kumva ni kisi FM abantu bari kumpamagara ati sam kuba soye indirimbo ntabwo siba soye indirimbo hari vasi zanjye bivishemo birashoboka ko ubundi ko yasohoye indirimbo tutavuganye nawe rero ntabwo nigeze mubwira ibintu byinshi namubwira ati nice song umubajije yakubwiye ngo ute ntabwo nigeze mubibaza kubera icyo utamubajije kandi ari indirimbo mufatanyije no ubwenge mfite ni bwinshi mani like nahimba n'izindi so rero niba naramuremeye akagenda niba wenda yari yazimye akuburiraho kuvuga ngo kubera ko afitanye indirimbo n'icyamamare runaka kandi nkaba naramuha inspiration nziza byari ibintu nyine byoroshye cyane kuba yahita avuga ati kamfatireho uzumve ko hari indi ndirimbo azasohora yongere gutwika ubu indirimbo aheruka gusohora niyo ngiyo anything kuri kisi FM barazizi za hehe za radiyo rwanda za hiri gukina ariko ibyo ntabwo bimbabaza kuko ubwenge mfite cyangwa se natara mfite nta n'umwanya rega nkibibona
Nawe ushobora kwibaza uti kuki ntagikora indirimbo. Abihakanye, aka kanya umuntu umuvugisha akaguhakanira. Bampamagara, cyangwa nkayikinanga kumvisha indirimbo zombi ndazifite. Ukayikina. Nzanira kuri ya telefone. Okerekanye kumvishiraga ari ibanze n'inyumvise. Cyangwa maze nkumvishije amanzi ku giti cye deni umve ni yanjye. None uhita wibaza uti ni gute bigenda kugira ngo asohore indirimbo. Amasegonda 33. 33 ni menshi wana. Birahagije ko nakumvishya kandebera. Ngiye ifite uko nahise ko si imikubwira. Mare wenda wese bishego. Iyo ni yande. Iyo ni yanjye. Anything you want, I go spend dollar. I go spend dollar. For anything you want, I go die hustling. I go die hustling. For anything you want, I go spend dollar. I go spend dollar. For anything you want, I go die hustling. I go die hustling. Come in and make me money. When we have five million, come in and make me money. Kuri umukobwa mwiza induta kwifuza ukizukuru urashaka kujya kwa makuza ndamutse nkubuze ubuntu arinda nsanza bwicuza ure nkubona mu bandi nkaguma nkwitegereza nkabona agaciro kawe ukarusha ifeza priceless baby want you ruta mona lisa upoze inzoga gato. Ok, akandi tumaze kumva iyawe bivuga ko mwafatanyije shyiramo niye yasohotse ikajya hanze iyo bazi nyine. Iyo bazi twumve ihuriro riri hehe cyangwa itandukanyirizo riri hehe. Ejo nzaba nagiye kureba Manzi. Yaragiye afata imirongo yanjye ayikuramo atashyiramo iwe atasohora indirimbo urabazi kise FM ba star nyine urumva nararenganye nicyo uteganya gukora nyuma yahangara ntago njye urayimurekera urayimurekera oya kandi indirimbo yarasohotse ntese ngo nanjye nongere nsohore OG yayo ibyo bintu ndumva byarageze nko kuri Califan indirimbo yitwa nizimbarire hari ukuntu rega uremera umuntu ugahura n'umusitari uzi ngo mu gihe ukorana featuring utwike uhagata aca ku ruhande akavuga ati umupeti n'undi niki niki uzabaze papa cyangwa azabikubwira bazabimbwira ngo hari igihe ukorana n'umuntu yakumva ubwenge uzamuye aburiya abasitari nakwita aba upcoming stars duhura n'imvune nyinshi hari igihe wowe uba ufite ubwenge ukabuzamura none ugahura na wa musitari nakwita amusore kuvugishije ijambo watangiye nko kuzima sibyo tuvuge wenda simudishinze cyangwa simuvuzeho nabi haba wenda nahura nk'umuntu nka Ama G The Black n'urugero sibyo ni inshuti yanjye nkaba nahura nawe nkamusaba featuring yakumva story yanjye agahita avuga ati ahubwo erekanye ku beat hanze agahita agufotora kubera ko waziranye n'abanyamakuru benshi aziranye n'abamukina uri kumva nka Manzi ninde wamwibukaga dukoranye indirimbo ahise agenda aravuze ati wow this song is so nice ahise ajya kwa Traxler niwe wankoreye umwana gito nibo baziranye igihe kinini kundusha bahita bamfatirana bafata indirimbo arayisohore irajya kuri Kiss FM igatwika iyo hit nanjye ntabwo nari kuyanga bo bahise bafatirana mu gihe njyewe gifite amezi icyenda yo kubyara bafata ukwezi kwa mbere bakuramo inda. Ok, ngaho umugeni ubutumwa Manzi. Manzi is my best friend. Yeah. Na bifu dufitanye niba hari ikintu indirimbo yamumariye it's ok nzakorana n'abandi cyangwa se nabyo nshobora no kubireka kuko business nimo nabikubwiye kare ati ni sawa n'ibindi ndimo ubu ngubu wowe wahoze uri kumbwira ngo ndabona usa neza n'ibindi ndimo ubu ngubu ni sawa kure ibyo bindi ya sero na dufitanye indirimbo na Ganza dufitanye indirimbo na Puff G njye nikundira aba bantu ba kera tu ariko Puff G ntabwo yigeze abimukira
nawe rero gufata indirimbo namuhaye namubwiye ati reka dukore indirimbo yitwa umwana gito nawe byarashoboka cyane ko yagenda agahita ajya kwa Trax ariko no twayikoreye agatabwira Trax Ray ati kuramo ibi ngibi urekeremo ibi ngibi okay yeah turi gusoza gene tumwe ukunza abantu bawe barakubuze ni iki wababwira ese indirimbo nshyashya ese umuntu ushaka wenda ngo ko wamushushanye cyangwa kugira ikindi kintu mukorera yakobara bate nimero ni yayindi Instagram page yanjye ni artist Rwema Sam nimero mushobora koza kongera mukayishyiraho kuko ati ubu nayigarutsemo ukuntu nayigarutsemo ukuntu kubera ko ibyo ndi gukora ntabwo navuga ko biri kurangira ahubwo ibyo ndi gukora ndi kubibonera umwanya cyane kurushaho ku buryo kino umukiriya wumva ufite gahunda ashobora kumpamagara nkatamukora portrait nk'ibisanzwe icyo nabwira abafana banjye ntabwo mwambuze ni nikorana nk'ibisanzwe ikindi ni ukutabana ntari ndi mu gihugu ikindi nikira I still love you ndacyabakunda kandi ngiye ndabasezeranya ko ngiye kongera nkaboneka yangiye kongera nkaboneka kuko ari byo bite gutwika ukabona amacano yose ari kuza gusaba interviews hari n'abahamagara nkababwira ko nta mwanya afite azafu matizaje kundeba ndababwira no wait gatoya babamagaye ari hanze ariko hari ringu ndangegeje gucaho yo kuri za free max za heza ariko hari nk'igihe umunyamakuru amagara nkabwira biragoye ahubwo mwebwe ndabashimira cyane kuba mwabonye umwanya mukava i Kigali mukaza mu bigo byanjye so reka ngushimire kandi ubwo twitegure ibintu bishyashya nyirabyo bon mwitegure ibintu bishyashya ariko mubyitegure swate mu mpera y'umwaka cyangwa mu kwezi kwa mbere k'umwaka utaha okay yakubera ko umwanya uracyambanye mutoya kabisa okay urakoze cyane urakoze cyane nawe big man